Buri muntu wese afite uburenganzira. Utabimuhaye ku neza, akwiye kubikubaza ku ngufu. Rero iyo mwe mujyaho ukumva mu giturage iyo ngiyo bakajyaho bagahwihwisa, bakavuga umuyobozi wabo kuri urwo rwego bariho, bavuga uriya hari uwo abwira se, yewe ibintu byose arikanyiriza kirarya. Ugana hariya wajya gusaba serivisi, cya mbere ntibakwitayeho, asanga umuntu, umukobwa, umuhungu yicaye aho ngaho yibereye kuri telefone, arakora ibyo akora, sinzi ibyo ari byo, ukicaraho ukamusaba serivisi, akaba yanagutuka rwose, nubwo yicaraho utegereza, cyangwa wagomba kubiguha ntahari, genda. Ibyo ni ibyo mpimbye, murabizi cyangwa ntabwo mubizi? Murabizi cyangwa ntabwo mubizi? Birinda kubaho kubera iki? Byabaho kubera iki? Cyabaho kubera iki? Muri mwebwe bayobozi, ari abari hano ari abatari hano banyumva, ndetse abo baturage mugira mutyo rwose wampa, kubera ko wampa ngo bishyire hamwe baze bagukubite. Rwose bakagira uruhande, bagashaka inkoni bakaza bakagukubita. Aho bijya kubera bibi rero, ubwo nubwo nifuza ntyo nzi ko bidakunda, iyo umuco mu buyobozi umaze kugera ku rwego ari mubi, ba bantu mvuga ngo bakwiye gushaka inkoni bakagukubita, basa n'abumiwe, barekeye iyo baragowe, baragowe babivaho, ndetse bazi ko bigomba kuba gutyo, ko abantu bagomba kubaho batyo. Abantu barinda kumera gutyo muri hehe? Abantu barinda kumirwa bakirirwa biruka inyuma yanyu mwebwe mu bayobozi, kubera iki? Ariko njye kamabwiye, iyo wamenye ndamukubita rwose, ntabwo wamenye ko ari ibyo ngibyo mujyaho mukamutetesha, ariko iyo namumenye ntarara. Ngabo ba meya, meya uheruka ejo bundi ninde? Ni Kayonza ni? Aba Kayonza ni bande hano? Ni Kayonza ni habaye iki? Local government minister ari hano? Yes, habaye iki muri Kayonza? Ubwo rega nabwo navuga urugero rumwe mu ngero igihumbi nazibaha, ariko reka duhere kuri urwo ngurwo. Your Excellency, muri Kayonza habaye ikibazo cy'ubuyobozi butita ku baturage, kutamenya ibibazo bafite, ariko no kudakorana, kutumvikana hagati y'abayobozi, bituma rero bapfa iki? Hagati yabo icyo batumvikanaho ni iki? Ni uko n'ibyo bagabana baba bibye, ni iki? Ni abayobozi batavugana, navuga ko ari imico mibi yo kudakorana, bigatuma n'ibyo bashinzwe gukurikirana mu kwita ku bibazo by'abaturage nabyo bidindira, abaturage bakabura uwo batabaza kandi abayobozi bahari. Nyuma byaje kugenda gute? Cyavuyemo ni uko abaturage kubera kuburira icyizere abo bayobozi, bageze aho bitabaza abahisi n'abagenzi, by'umwihariko ku bibazo by'amapfa, yari yatewe n'izuba ryinshi. Izuba se uwo muyobozi yari yagutanga izuba? Ntabwo ari byo. Ndavuga ibyo yakoraga byaje kubaviramo uko byaje kuba n'iki? Yes sir. Bifite aho bihuriye kubera yuko ubusanzwe abaturage bagaragaje ko bafite ikibazo ko bashonje, leta ifite uburyo yabagoboka, ariko icyo gihe kubera ko abayobozi bari bahugiye mu kutumvikana ntabwo babashije kubikurikirana. Bari bahugiye mu ko bo batari bashonje, bo ntibari bashonjega, nicyo kibazo. Yes sir. Ntibumva babaganyira bashonje, ntabwo ari kutavugana nuko nabwo buri wese yari afite ibyo akora we bimuha ibyo abandi badafite. Hanyuma uko byagenze rero nuko abayobozi babishinzwe babonye ko abayobozi badakwiye gukomeza kuyobora akarere, babakuraho. Byamaze igihe kingana iki? Your Excellency, byamaze igihe kinini kuko baganirijwe inshuro nyinshi n'inzego zitandukanye, ariko gufata umwanzuro nyirizina wo kubakuraho ugereranije n'ibibazo byari bihari byaratinze. Yes, bitinda kubera iki mwebwe mwicaye aha ngaha kumuha? Ari abari muri minisiteri bashinzwe, ari abandi babibona, ari ku zindi nzego, birinda gutinda bikagira ubwo bigeza abantu hariya kubera iki? Ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari we nkibaza gusa, ndakibaza aba bantu bari hano bose ku nzego zabo, buri wese ku rwego. Icyo mbibabariza mwese ni uko ibi bivuzwe n'ubwo bivugwa i Kayonza biri n'ahandi hose bimeze gutyo, biba mubireba mukabyihorera. Nibyo binavugaga, kubera ko abayobozi bo baba badashonje, bo ntacyo babuze, ntabwo bita ku bandi bakeneye bo ibyo bashaka abo ngabo. Hari kesi ya Bugarama za Rusizi, ibintu bijyanye n'imihanda, bawicariho umuntu wa infrastructure. Yes, mumbwire kiriya kibazo cy'umuhanda watengutse usigaye, ngira ngo usigaye warahindutse umurima, barahinga mu muhanda. Byarinze bigera hariya kubera iki? Icyo kintu, icyo kibazo cy'umuhanda ngira ngo nakivuze, hariho nigeze kujya ni 2017, ni ibintu mperuka kera kera, ariko umuhanda warasibye. Ejo bundi abantu barinda umutekano nibo babimbwiye rwose, badafite ahantu banyura, badafite uko bagenda. Ikibazo cyagenze gite, Minisita? Mu by'ukuri, Your Excellency, twavuga ko habayeho uburangare ku rwego rwacu nka minisitiri mu guhitamo ibishyirwa imbere mu bikorwa by'imihanda, Kuko hari imihanda myinshi yakozwe kuva byavugwa, mwabisaba, ndetse n'abaturage babisaba kuva imyaka yashize 2017, kuko mu by'ukuri uriya muhanda warangije ubuzima bwawo wari wagenewe muri 2017. Kuva icyo gihe umuhanda wari ukeneye guhita usanwa. Ni umuhanda w'ingenzi uhuza igihugu cyacu n'ibihugu duturanye, ndetse ukanafasha inganda ziri hariya. Habaye iki rero? Byagenze gute? Icyabayeho ni ukudashyira ku murongo neza priority, uburyo imihanda Ninde ubikora? Ni twebwe nka Minisiteri y'Ibikorwa Remezo twagombye kuba twarabikoze. Erega natwe ibyo tubifitemo uruhare, ariko nta n'ubitubwira. Muri priority, mwigenera priority gusa mushatse, zigatandukana n'iz'igihugu muri rusange zikwiye Ni amakosa twakoze kandi turayasabira imbabazi. Ariko tuzagenda tubikosora. Uzi ko imyaka yose nicyo kiba igisubizo, nicyo abantu barangiriza, ni ukubisabira imbabazi, ejo bikazongera bigasabirwa imbabazi, ni uku, ariko tukikomereza ibyo dukora. Ubu bwaba uburyo bwo gukorera igihugu cyanyu gute? Ariko uravuga ko amafaranga yabuze yo gukora uwo muhanda. Ntabwo amafaranga yari yabuze, ahubwo ni ukudashyira ku murongo neza ngo tumenye ibikwiye guherwaho n'ibikurikira. Ibyo se bizakorwa nande? Tuzabikorerwa nande? Niba minisiteri ibishinzwe itabikurikirana, n'izindi nzego ntizibikurikirane, ubwo bishinzwe nde? Bizakorwa gute nande? N'ubuyobozi ndetse bw'akarere ubwabo bakwiye kuba babifitemo uruhare. Byagenze gute? Urebye akarere kagiye katumenyesha ko hari ikibazo. Urumva ibyo akarere ko kakoze ibyabo, karabamenyesha, kakirwa kabasaba ko dufite, mwe mukicecekera. Ntabwo twihuse bihagije. Nta nubwo mwihuse na busa, ntabwo ari bihagije. Ariko se ibi bigenda bigaruka, imyaka ikaba 5, ikaba 10, ikaba 15, ikaba 20, muragira ngo abantu bagire bate? Nibyo navugaga, biriya ureba ba Gen Z bajya ku muhanda, ni Gen Z harya niko babyita, bagatera amabuye, babampa ngo bankubitire, babirukanse ku manywa y'ihangwe. Nge nzi ko bazambabarira, ntabwo bazapfa nanjye. Bazi ko ntabarimo kabisa abantu bakora ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko rero ikibazo ni uko aba mvuga ngo bampa ngo babankubitire nabo ni Gen Z. Ubwo se bizagenda gute? Namwe ko muri urwo rugero, ubwo murakora, ubona iki kibazo yakigenza ate? Ibintu byahoraho imyaka igashira, indi ikaza, muri aho mukabisabira imbabazi gusa. Uzi akantu kamwe maze kuvanamo muri ibyo bicaje? Biriya avugaga bisa n'ibitagira priority, ngo bagize, usibye ko batagize priority bakora bakanabitindana. Uzi impamvu? Ariko imwe muri zo, ntabwo ariyo yonyine. Aba bayobozi baba bato cyangwa baba bakuru, mu by'ukuri ntibahari, ntabwo baba hano, ntabwo bahari. Ugiye kubara ingendo bagenda, bibera hanze mu ma conferences, baba bafite rero n'ibyo bakoresha. U Rwanda barugize igitangaza ngo barashaka kureba, babyita iki? Best practice. Aha ngo best practice iba mu Rwanda, ngo bakirirwa bahamagara. Ubu abona ba minisitiri, ba ministers nka batanu, batandatu, kugera ku 10, bose barandika basaba kugenda. Nkabaza barajya he? Ngo bagiye aha, bagiye aha, baramutumiye kandi biri important ko bajyayo, bagiye gutanga amasomo. Amasomo ujya gutanga se wowe yakumariye iki? Wabanje ukareba ayo masomo ugiye gutanga wowe icyo akumariye. So icyo navanyemo, Prime Minister, ubu minisita kuzongera guhaguruka hano akavuga ngo aragiye, muzajya mubanza munsobanurire icyo agiye kuzana. Kiruta icyo yari akwiriye kuba atanga ku Banyarwanda, kuba ari hano. Ariko iri genda ryandambiye, ryandambiye. Prime Minister, undebe unyumve ngo ryandambiye.